Nongiye kubatuza cyane mwese mu kwa Face Made Rwanda TV. Tutangiye isomo ryo kwiga moderi cyane ni cya gatano, aho tugiye kwiga uko bakora umufuka ariko umwe bashyira ku makanzu ukabona nk'ikanzu ni marinieri irimwe agafuka. Kandi ngafuka tugiye kwiga ukuntu bagashiramo mu minota mike cyane ubona ukuntu umufuka bawutera. Kuko hari igihe bawukora ugasanga nyine ni umuntu uteye nabi wawukoramo kumva ntago nyine ari nk'umufuka usanzwe. Rero tugiye kwiga ukuri umufuka wo mu ikanzu ukorwa neza kandi ku kade. Ubwo abone Face Made Rwanda TV kandi ngira ngo ibyiza biracyaza. Kwa tumaze muri tutiga kandi kubategurira amasomo menshi agiye atandukanye. Rero umufuka wacu ni gukiri buze kuza kuba umeze. Hano ntago turatangira kugira ngo twige neza ukuntu umufuka bawukora kandi mu minota mike cyane itageze no mu icumi uraba umaze kumenya ukuntu umufuka wawukora. Reka tubanze twamamaze nyuma yo kwamamaza dukomeze isomo ryacu. Tuguhaye ikaze kuri Face Made Rwanda TV. Dukora ibintu byinshi byiza kandi bitandukanye. Turasifura bebroke, amariba ya moderi zose kandi zigezweho. Si ibyo gusa, n'amakanzu turayakora n'imyenda y'abagabo n'imyenda y'ubudodo. Kandi ikindi tunigisha online moderi zose. Mubwira ati ngwino hano kuri Face Made Rwanda TV, ukore subscribe ubone na byinshi byiza kandi bigezweho. Turabakunda cyane. Igiye gukora uno mufuka rero, ufata igitambaro ukagihinamo kabiri kuriye. Icyo ari cyo cyose wanyuze ugahindira wenda nko kwireka duhinire kuri 11. Urabona ko duhiniye kuri 11, reka dushyire hingwa kuriya. Ntabwo ari ibintu biba birenze cyane. Wamara guhindira kuri 11 ukareshyushya neza, kuriya ndimo ndabikora. Wanyuze hari ahasi ugatambi hari amwihiniro ugatambikamo nibura karindwi. Urabona ko ari karindwi. Noneho hano reka dufatemo karindwi kuriya, ntagutinda rwose. Warangiza none ugahera hariya watangiye uhinira hariya, ukamanuka umurongo kuriya, ukagenda umurongo wihese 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 kuriya, ukamanuka ukagera hariya hasi. Noneho hariya hasi mu ihiniro ukaharekera kuriya. Ni ukuvuga ngo twahiniye kuri 11, dutambitse karindwi. Warangiza ugahita kukata hariya kuriya. Ni ibintu biba byoroshye cyane. Ni ukuvuga ngo umufuka umwe ni gutya ubu umeze. Hari n'igihe uba udafite igitambaro hari ahasi ugashyiramo kariya kariziye ukawushyira ku ruhande, wanze ugahita kuwifashisha amagopema undi wa kabiri, uhita wurambika hariya kuriya, ugahita ko ukatera nk'undi mufuka wa kabiri kandi mu buryo bwihuse cyane. Kereka iyo ushatse wenda kuba wavuga ati wenda reka mpime n'ubundi nkoresha ibipimo, nabyo nta kibazo. Ariko buriya iyo umenyereye ibintu byo kudoda, iyo ukase nk'umwenda umwe ubona ko wawurambika ku wundi ugakateraho uwundi neza utibeshye, urabikora. Rero ikanzu igira imifuka ibiri. Hari igihe rero abantu batereye imifuka ku ikanzu nka gutya ukabona nyine bayiteyeho, ariko nyirizina nyine ukajya ubona wenda ushobora no nawe kubibona gutyo ukabona hari akantu wenda wankosoramo simbi hakanye. Ariko kimwe ni ushaka kubibona ukavuga ati uyu muntu w'umufuka yawuteye nabi, niyo mpamvu rero nsohoye isomo nshaka kwigisha uburyo ki wazajya nawe ukora umufuka nk'uyu nguwo mu ikanzu kandi ukaza umeze neza nk'iriya ujya ubona. Urabona ko hano uyu ni umufuka umwe, dore ni gutyo ubumeze. Urabona ni igitambaro kimeze kuriya gusa tumaze gukata, twagikatiye kuri 11 kuri karindwi, ariko tumanura umurongo nyine umeze nk'uhese kuriya. Noneho tugiye kuwutera ku ikanzu. Iyi ni ikanzu rero ifite fronte hasi, ni ukuvuga ngo fronte zitangirira munda. Rero mu byo tugiye guteraho umufuka turapima duturutse handi hateye fronte, tumanuke gatatu. Ndaje mbikore ubirebe. Utegura ikanzu yawe neza hariya nk'imbere, ukamanuka nibura gatatu. Urabona ahantu gatatu igeze, aho gatatu yageze ukahahera hariya gatatu igeze, reka tuhahere tumanuke nibura gatandatu dushyire hingwa. Noneho duhindure na hariya naho dushyire hingwa, no hasi naho dushyire hingwa kuriya ku rundi ruhande. Kuko ikanzu nyine ahantu h'iteranyirizo haba hari udutambaro tubiri uwo wateranyije kugira ngo bibe nyine iteranyirizo. Noneho hariya riziyeri uri kuhabona hariya ni hagati na hagati katuhiringanyiza. Ahubwo tujye gufata agahande kamwe k'igitambaro cy'ikanzu dutereho kara gatambaro kacu k'umufuka kuriya. Ni ukuvuga ngo ngiye guteraho uruhande rumwe kumanuka kugera hasi, nongeye ntereho n'urundi ruhande. Mbere na mbere reba ndahita mbihuza kuriya nturuke hariya hejuru hariya muri gatatu aba ariho ndambika igitambaro, handi hasongoye ku mufuka twagiye dukatameze nk'ahasongoye hejuru niho ndi buhere ku ikanzu hejuru. Ni ukuvuga ngo uruhande rurerure ni rwo utera ku ikanzu, ariko urudodo ngiye kurumanura ndugeze hahandi hari ka kariziyeri. Utegereze uburebe neza kuko mu minota mike adashaka ko tuba turangije gukora uno mufuka, ku buryo nawe urimo ubona uburyo ki uyu mufuka ukorwa. Tukihutisha urudodo tukamanuka tukagera hariya, hariya niho ka kariziyeri kagarukiye, ariko niho tuba tugarukire. Ntabwo twaharenga, uraza kubona impamvu tutagomba kuharenga.
urabona ko uruhande rumwe tumaze kurutera hano hasigaye rwa ruhande rundi neta ko mina kuriya reba kuriya reba hariya ni ho hagati na hagati ya derasize kajizi ni hariya ni urudodo dukarukirije none ngiye guhita mpina kuriya none mfatanye no kurwa ruhande rundi ariko ubucafu nkajya mbuzana inyuma ngo yatukura subscribe n'umutarayikora none naho mere kuri ka gatatu mpateranya nshyiremo urudodo ndomanure neza ku murongo kandi nkubwira ati kare gapasiteri ndi gufatamo ni gufatamo nawe rwa rudodo bakishije mu ikazi wo guteranya ikanzu urarwirengageza wowe wajya gutera umufuka ugafata rwa gapasiteri gatoya kuriya urudodo rwawe ukora umanura neza rukagira hahandi hasi hahandi hari ka kantu k'akariziyeri bikaba biraradiye rero igisigaye hano umufuka amaze kuwufatisha ku ikanzu ariko ntago ndari mu mufuka umuntu wongeye kurema umufuka umwe nyine umuntu akoramo akaba yashyiramo nk'ikintu niyo ndaturutse urudodo hariya hejuru neza hariya muri ka gatatu ndumanure mbere nk'urugoretse hariya ndumanure kuriya ndumanure tugeze hariya hasi dukatishe noneho neza reba hariya dukatishije noneho nkomeze hariya ngire kuri uriya rudodo rw'ikanzu ruriya nyirizina rw'ikanzu aba arirwo nzamuriramo ngeze hariya gatandatu kagarukiye ubonye ahantu ngiye kuruzamurira hariya hariya ntago ariho natereye umufuka ahubwo hariya ni ku rudodo rw'ikanzu ku iteranyirizo ry'ikanzu rero harangiye guhura urudodo noneho hariya hejuru muri ka gatatu cyangwa niyo wanamanurira mu rundi rw'ikanzu hejuru ukarumanura wajya hari ukamera nk'uruberetse kuriya ukarugenza kuriya gahoro gahoro witonze ufata mu irapaseri kubera ko irapaseri isigaye wowe urasirifira wajya hariya ushaka gupfundika noneho hari abantu bagera hano wenda bakaba barekeye ukongera ukajya kuzamukira hirya hujya hano hagira wongera utambike kuriya utambike kuriya kandi neza birakunda noneho ugiye dukomeza urudodo rwawe nurugeza kuri rwa rundi rwo mu ikanzu nyirizina aba ariho wenda umere nk'aho upfunditse ariko aba ariho uzamukira urabona ko ngeze muri rwa rudodo nakoresheje nteranya ikanzu ntabwo ari rumwe rwo gutera kano gatambaro k'umufuka amaze gutera uru ni urw'ikanzu mba ngezeho akaba ari rwo nzamurira mu rundi nkaruzamuriramo hano uba ugomba kurushyiramo n'itegeko ugapfundikira hariya impamvu zo n'upfundikiye hariya ni ukugira ngo mu gihe uri gukora umufuka uba utacika ngo umanuke wenda ujye kubona umuntu biracitse ubaye munini niyo mpamvu ugomba kuruzamurira mu rundi ukageza hejuru uramutse urwihoreye ukajya gutobora umufuka icyo gihe umufuka wawutobora ugahita uba munini n'ahantu ho gukoramo hakabura urabona ko hariya birarangiye rero ikintu gisigaye kuri uwo mufuka uba ugifunze kuriya ushobora guhereza umuntu ikanzu imeze kuriya akabona umufuka k'imbere urimo ariko yakuramo akawubura rero harangiye gufungura inzira w'umufuka ni ukuvuga ati handi gatatu kagarukiye kugera kuri ka gatandatu kari akadodo ndagakuramo kugira ngo mbone inzira ikora mu mufuka ugakuramo kuriya kari nkunga ya univerisiti medeli rwanda tivi abantu maze iminsi mutabona amasomo yanjye rwose ndimo ndayategura mwihangane hari akabazo kabaye ariko atindamo gake ariko ndimo kuyategura ntago nabuze ntago wenda navuga ati ntago nzongera kubaho amasomo ndi kuyategura kandi menshi agiye atandukanye kari akadodo rero maze gakuramo ukuramo akadodo ko hagati ya ka gatatu aho gatatu kagarukiye aho gatatu nagasize kugera kuri gatandatu kari akadodo niko ukuramo konyine biriya noneho biba birangiye noneho ni ukuvuga ngo haba hasigaye gusirifira umufuka gusa hariya ku mpande ku mifuka ukahasirifira nyine iyo ugiye gusirifiza barahasirifira umufuka kuriya uba urangiye kandi neza ikaze mbikwereke kugira ngo ubibone neza ikaze mpindure ikanzu urabona hano umufuka rwose wamaze kujyamo singuriye ni kuriya rero umufuka uba umeze rero uyu mufuka utandukanye n'umufuka wenda ngo wowe ku ipantaro ya kigabo ngo w'imbere wo ku ikabutura biratandukanye iyi ni imifuka ijya ku makanzu y'abamama cyangwa se imyenda mama yaba wenda niba ushaka kubishyira no ku ikanzu ya duruwate cyangwa ikanzu itaratse biterwa n'uko umuntu abishaka urabona ko umufuka wacu rwose dore ngo uyubagiyemo neza kandi umufuka hari abantu batera umufuka ukaba utawutera umeze nka gutya nkunda kubibona rero niyo mpamvu nsuye kano gasomo mvuga teka twige ku mufuka kugira ngo wowe utazi kuwutera ubibone ndetse nawe ubizi ushobora kubireba kuko wenda ari nk'akantu ushobora kungukiramo agashyashya wabonamo urabona ko umufuka wacu rwose umeze neza rero ni kuri ubu mbese rero wakoze kunkurikirana kandi umenye neza ko wakoze sabusikarayibu kandi ndabakunda cyane rwose cyane mwese nkubwira ati reverisi medeli rwanda tivi ayandi masomo aracyaza yari isomo ryo kwiga ku moderi katazabonane mu kandi gace kazakurikira akangaka murakoze.